amahoro y'Imana abane namwe. Nitwari Ngahongayire, ndi umunyarwandakazi mpagarariye umuryango Ndi Neza Organization, kandi nkaba ndi n'umuhanzi Imana yagiriye neza, nkaba ndirimba indirimbo zihimbaza Imana ndetse n'indirimbo zihumuriza imitima ya benshi nawe urimo. Muri uyu mwanya rero mfashe umwanya wo kugukomeza. Nyuma y'imyaka 28 Jenoside yakorewe Abatutsi ibaye, ndashimira Imana yuko ukiriho. Ikituma uriho rero ni ukugira ngo urusheho gukomera, ni ukugira ngo urusheho gukomeza urugendo rw'ubuzima, ubeho kubera yuko twamaze kubona urumuri rw'icyizere, twamaze kubona ibyiringiro, twamaze no kubona aho tugana yuko ari heza, kuko aho tuvuye habasha kuduha imbaraga zo kugera ahandi hakomeye kandi heza. Nta wundi rero uzagira uruhare mu kubaka igihugu cyacu u Rwanda Imana yaduhaye usibye njyewe nawe. Niyo mpamvu mfata iya mbere ngukomeza. Ndagukomeza kugira ngo ubashe gukomeza abandi. Komera, shikama, wumve ko ibyiza tugezeho ugomba kubisigasira. Ibi byiza tugezeho dukeneye ko bibyara ibindi byiza. Nta wundi rero uzasigasira ibyo byiza ni wowe nanjye. Intero ni ya yindi, ikivi cyabo tuzacyusa. Aho batari turahari, kandi icyo kivi cyabo tuzacyusa. Njya nibuka basaza banjye barandutaga imfura za mama. Baharaniye kuba inkotanyi kuva ari batoya, ariko ntago bagize amahirwe yo gukora ibyo bikorwa ko bari bakiri batoya, bavukijwe ubuzima bari batoya. Ariko uyu munsi yo ntekereje nyuma y'imyaka 28 nkasubiza amaso inyuma, mbona ubutwari bari kuba bafite ngereranije n'urukundo n'ibiganiro n'icyo bifuzaga kuba cyo. Ngahagara nkavuga ngo ariko uyu munsi ni njye ugomba gucika intege? Ese ni njye ugomba? Oya, ntabwo ari njye ugomba kujya mu mabi, nta nubwo ari njye ugomba gucika intege, ahubwo ngomba gukomera, ngakomera ku bwanjye ndetse ngakomera no ku bwabo bakundaga igihugu. Ibyo rero byose ngomba kubisigasira, kuko igihugu bakundaga nicyo kiki turimo uyu munsi. Nawe huri ntucibwe intege cyangwa se ngo wumve yukuheranwe n'agahinda. Uyu munsi ushobora gutekereza ukavuga uti bari kuba bameze batya, byari kuba bimeze bityo. Muri ibi bihe biba bigoye, nibyo koko. Muri ibi bihe biba bikomeye, kuko uhita utekereza uwo mwana icyo yari kuzaba cyo, umubyeyi icyo wari kumwereka, umuvandimwe icyo wari kumwereka, icyo bari kuzaba cyo. Ariko ntuheranwe n'agahinda, nta kibazo. Icyo ngicyo nyine nicyo uharanira kuba cyo. Ntekereza yuko ari cyiza, kuko gukunda igihugu kwabo nubwo bahasize ubuzima ariko ubu buriho. Rero gucika ku icumu ni icyemeza kugomba kubaho, kandi ugakomera, kandi ukabaho ku bwawe ndetse no ku bwabo. Ikivi cyabo tuzacyusa. Ni ukuri tuzacyusa mu gukunda igihugu, mu gusigasira ibyo twagezeho, kubera yuko aho bagiye Imana ikomeze ibakire. Ndashaka kuvugana nawe, wowe wacitse ku icumu. Humura, urumuri rw'icyizere twararubonye. Imana iragukunda, igihugu kiragukunda, nanjye ndagukunda. Komera rero, amateka ntagusubiza inyuma, ahubwo amateka aguha imbaraga zo kubasha guhagarara ushikamye, kubera yuko nawe urabyemerewe. Ushobora kuba uri umubyeyi, abana bawe bose nta n'umuriho. Mama, komera. Ushobora kuba uri umugabo warapfushije abana ndetse n'umugore n'abantu bose. Papa, komera. Ushobora kuba uri urubyiruko, ariko uyu munsi wenda we nturagira amahirwe yo gushaka gukora undi muryango. Mukuru wanjye, murumuna wanjye, musaza wanjye, komera. Ushobora kuba uyu munsi warashatse, ariko bikaba bitarakwibagiza cya kindi wahuye nacyo. Hoya, komera.
ugateta gisa cyusa ndetse nabo babyaye kuko urwo rubyaro wabonye no kuguhoza marira ndetse ni foto ya babandi bagiye hana kuba baho bakabaho neza ubahindanga gaciro zo gukunda imana ndetse na gukunda igihugu erega kubaho tuzabaho ntago twabayeho nubundi kubera yuko zari impuhe oya kubera ko imana yabikunze rero tukabaho reka twibereho tube mu Rwanda rwacu turukunde turushyigikire turuteteshe turutoneshe kuko ni ingobyi duhetse ngaho komera rero ngaho komeza kuko imbere ni heza ndavuga ko imbere ari heza kuko aho tuvuye ndahazi ndetse nibimaze kubakwa ndabibona kandi nibijya kubakwa nabyo ndabibona nta wundi uzabigiramo uruhare usibye ngiye nawe reka dufatanye urunana duhane igihango kivuga ngo gukunda igihugu ntago biri kuri twe ahubwo biri muri twe biri mu maraso yacu kuko ntacyo amaso yacu atabonye ntacyo amatwi yacu atumvishe ariko twebwe n'ubwenge bwacu ntacyo tutari kubona reka nkwifurize gukomera mu bihe bisa nk'ibi wibuke ariko wiyubaka Imana ikumugisha.